Ezabodi, aho tubagezaho inkomoko y'ibintu bitandukanye n'abantu ndetse n'ubumenyi butandukanye. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkomoko y'ahantu hazwi nka Nyamirambo. Agace ka Nyamirambo ni kamwe mu duce twa kera tugize Umujyi wa Kigali, kandi inkomoko yako ifitanye isano n'igihe cy'ubukoloni. Hari ibisobanuro bibiri by'ingenzi bivugwa ku nkomoko y'izina Nyamirambo. Izina Nyamirambo rivugwa ku ijambo Mirambo, yari umukobwa w'intwari, bivuga ko yayoboye urugamba rwo kwirwanaho mu bihe bya kera. Abatuye ako gace bavuga ko yari umukobwa w'indashyikirwa wubahwaga cyane. Izina rye rikomeza kwibuka kugeza aho rihindutse Nyamirambo mu mvugo y'abaturage. Ariko kandi hari n'abavuga ko ijambo Mirambo rituruka mu Giswahili, risobanura ahantu bajugunya abantu bapfuye. Bivuga ko bishingiye ku mvururu zabaye muri ako gace, aho bamwe bavugaga ko hakunze kujugunywa imirambo dore ko hari hitaruye umujyi. Ariko kandi tugiye no kureba agace ka Nyamirambo mu buryo bw'abakoloni. Ko Nyamirambo yatangiye mu gihe cy'Abadage, igihe cy'Ababiligi ndetse n'igihe cy'ubwigenge. Mu gihe cy'Abadage hari mu 1900. Iki gihe Kigali yatangiye gushingwa nk'ikigo cy'ubutegetsi ahagana mu 1907. Nyamirambo yari agace kari ku nkengero z'aho Abadage bari bubatse ibiro byabo, kari ahantu hatari hatuwe cyane, kagaragaraga nk'inyuma y'umujyi wa Kigali. Noneho mu gihe cy'Ababiligi, kuva mu 1916 kugera mu 1962, mu gihe cy'Ababiligi nibwo Nyamirambo yatangiye guturwa cyane. Yabaye agace kagenewe guturwamo n'Abanyarwanda bakoraga mu mujyi, abacuruzi bato n'abakozi b'abanyabukorikori, mu gihe agace ka Nyarugenge kari kagenewe abazungu n'abayobozi gusa. Nyuma Nyamirambo nyuma y'ubwigenge, Nyamirambo yakomeje gukura iba igice gikomeye cy'ubucuruzi n'imibereho y'abaturage. Yaje kumenyekana cyane kubera ubucuruzi butandukanye, umuco uvangavanze, harimo abaturage benshi b'Abayisilamu, kuba hari agace gafite amateka akomeye mu Mujyi wa Kigali. Uyu munsi Nyamirambo ni kamwe mu duce twamamaye cyane muri Kigali, gafite amateka maremare n'umuco wihariye. Kumenya amateka y'ahantu bituma tugira isano naho, tukarushaho guha agaciro ibyo tubona ubu. Murakoze, hari ahandi mwifuza ko tubaha inkomoko yaho nka Gikondo, Remera, nabyo tuzabibagezaho. Murakoze.